uzi nibinda no karame ndakumva ntuzi bya byangombwa nashakaga narataye umutwe ndabyibuka ubimbwira ko bikuruhije rwose uzi ko byose nabisanze ahantu hamwe kandi byose bigakemuka rahira data nanjye njyeyo ntugahangayike kandi impano Jose Special Engineering Service Limited ihari ku bwanyu tugukorera pura z'inyubako zigezweho harimo inzu z'ubucuruzi inzu zo guturamo kuvugurura ibipangu tugukora installation ya Archicad na AutoCAD tugufasha gushaka ibyangombwa byo gusana kubaka bwa mbere kuvugurura kubaka ibipangu hifashishijwe ikoranabuhanga rya Building Permit Management Information System tugufitiye serivisi zose zijyanye n'ubutaka nko gukora fiche cadastrale kugabanya ubutaka mu bice kubara ubutaka butabaruwe gutera imbago cyangwa se bond gukosora ubuso n'imbibi ijyana n'agaciro ry'umutungo bita expertise tugukorera ibikoresho bya electronic harimo gukora maintenance ya computer guformata imashini tugufitiye imashini na telefone bya ukaze yo kuciro cyizewe kwestara application na window mu mashini muri IGS Limited tugufitiye service zose za papeterie tunakora declaration zose yabizikorerwa ku rubuga rw'irembo cyangwa se ku Rwanda Revenue Authority aho waba uherereye hose kukugeraho murabyo ratinda ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788635078 cyangwa 0772711 00 Impano Jean Special Engineering Service Limited right place at right time.